Yebaba, yebaba, turashize noneho. Aha ni ukuvuga ngo rero Nkuranga arakangutse. Ubu saa tuvugana amaze gukanguka. Iyi ni episode ya 183 imaze gusohoka. Arakangutse, ahita abwira Hunter uburyo ari we wamukubise inyundo, agahita amugirira nabi. Ariko Hunter aratunguwe, kandi noneho agerageje kumwumvisha uburyo ki atari we wakoze amakosa. Amusobanura uburyo yamwitayeho, ndetse akagurisha ibyo yari atunze byose. Ikindi, Hunter akomeje kwibasirwa n'ibibazo bitandukanye. Mama we arashaka ko Vumiriya amuha umwana, ariko we akaba atamugerera mu rugo ngo babashe kubana. Ariko inama Hunter yahaye Vumiriya nazo zamukoze ku mutima. Gusa icyo tutaramenya ni nuko Vumiriya ashobora kuba rwose yakandagira mu rugo rwa mama wa Hunter. Ibintu rero birakomeye kandi birashyushye. Uko byumvikana rero, iyi filime isa naho iri kutugeza ku ndunduro y'ibyishimo, umuntu agereranije n'ukuntu ubu ngubu noneho ibintu biri kuza biteye amatsiko. Aha twagiye, Isabella nawe arwariye mu bitaro Hunter aryamyemo. Wumve ukuntu ibintu ari uruhererekane. Isabella akimara kumva Hunter avugana na Nkuranga ibijyanye n'amakuru y'uburyo yagiriwe nabi, yatunguwe. Aragira ati: "Ese ko nsa n'umuntu urimo urarota? Mu by'ukuri ibi ni ibiki? Ese naba ndwariye mu bitaro by'uwo nagiriye nabi nawe adwariyemo?" Muri rusange ubu ngubu turi kwibaza tuti: ese mu by'ukuri Isabella ari bukore iki? Ari bucike ibitaro? Ari bufate umwanzuro wo gukomeza gahunda yakoze yo kuba yahemukira Nkuranga? Ikindi nanone, urabona ko muganga yashimiwe na Hunter, kandi Hunter urebye ubona ari umuntu ufite umutima, ndetse wa mutima w'urukundo, wa mutima wo kwita ku bantu, wo gushimira, wo kugaragaza ibyiyumviro bikwiriye. Mbese ameze nk'umuntu warezwe. Nubwo rero Hunter akomeje kuba yagirwa umwere, akabona ibisubizo biza neza, Imana imufasha, Imana ibimuheramo umugisha, ariko urabona ko nanone we na Vumiriya ubwabo kuba babana mu rugo nk'umugabo n'umugore, bari kumwe n'umwana wabo, bisa naho biri gukomwa mu nkokora na mama we. Mushiki wa Hunter, nubwo agerageza kuba yabyumvisha mama we, biragoye cyane ku buryo yabyumva, kuko amufata nk'ikizira gikomeye. Ese mu by'ukuri wowe uratekereza ko amaherezo y'ibi bintu ari ayahe? Urabona ko mu ntangiriro y'iyi filime, mama wa Hunter na Hunter babashije kuba baganira umwanya mutoya, ariko muri rusange nta kintu bigeze bageraho. Ubwumvikane bwari buke. Hunter yarenzeho ajya kugira Vumiriya inama yuko azitwara igihe azaba ari na nyirabukwe. Mu by'ukuri Vumiriya azabishobora, ko yiremaga agatima avuga ko mu cyaro ariho biba bikomeye, mu mujyi byoroshye, kuko abantu bo mu mujyi badafunga umutwe cyane? Ese mu by'ukuri wowe ugereranije uratekereza ko amaherezo y'ibi bintu ari ayahe? Kuba rero Nkuranga akangutse bigaruriye ubuyanja Hunter, ndetse n'imbaraga ze biragaragara ko zitigeze ziba imfabusa mu buryo bwose yakoresheje, kuba yarahaze imitungo y'akagurisha, agatuma abaganga bari private, mbese imbaraga zose yagiye amushitakazaho muri rusange biragaragara ko zitanzwe umusaruro. None mu by'ukuri iyi episode ya 184, wowe uratekereza ko izaba igaragaza iyihe sura? Izaba yifashe ite? Kuko ahantu nyine njye ndimo kubona ahantu bigeze biraryoshye, kandi nanone biteye amatsiko, biteye n'urujijo. Mu by'ukuri Isabella ari kwa muganga, yabashije gukanguka, nawe nyine ari kumererwa neza. Nkuranga nawe abashije gukanguka, ndetse ubwonko bwe busubira ku murongo. Hunter abashije kumwumvisha uburyo ki yagiriwe nabi n'uwamugiriye nabi. Nkuranga nawe turaza kumenya ibye mu filimi.